Maze nta marongo turi buhakure. Oya, nta kibazo man, ahubwo ndimo ndabona igitipi kirimo kuza. Wowe itsimbe tsimbe niyo tuza kubona. Njyewe numara kubona amaze kumukuraho ibaga, bikaba ko simaze kubamukuraho, wowe usize nk'umutabara nyine kugira ngo ataza kunyirukankana abantu bakamfata. Wowe ukomeze umusigasire hano, ari kukubwira uko bimugenzeho, ngenda aba nageze kure, sibyo se? Tsimbe rero, dore umutipe yaje mwana, ataza kukubona. Amakuru yawe se? Makuru ni meza. Bite se ko mbona wizamuye cyane? Reka umwana igendere. Hakoze ujye. Fata se kandi bimeze bite? Ko shaka mbona wibambye cyane? Nta kwibamba, waka nigende ku isoko. Umva se, ngukeneye imana. Se waretse mwana? Sana. Ariko se Tuza se, we umva ariko se. Se wa ni itabi wanyweye ni iki? Izo furi ubundi muzikura? Ndakubaza, ngiye kukubaza ibintu Izo bitatu. furi ntabwo ngenzi nzikunda. Hagati y'ibintu bibiri, kumva ibyo ufite n'ubuzima bwawe, urahitamo iki? Ku manywa y'ihangu se gutya gutya? Ikidebiri ndakata, ndetse urabona ari gukina nawe. Cyo ngaho none se mba nkubwire. Ntabwo nkeneye umva. Nimba mwaranze gukora, ka nkubwize ukuri. Umva we. Umva, ntabwo byakunda. Njye ndagira ngo nkubaze ibintu. Ese ubundi wandekuye? Ugiye kwiremereza. Umva nyine. Ugiye kwiremereza we, ushaka kwiremereza sha. Arakwibye imbaga yanjye, imbaga ya mabuja aranyica nuko aranyirukana. Umva nyine, umva, tuza, tuza. Aranyirukana. Umva ukuntu bimeze. Umva nyine, tega amatwi wumve rero. Umva nyine, umva nkubwire. Njyewe umva. Nuko atureba. Umva nkubwire nyine, umva. Umva nkubwire. Umva se. Tega amatwi nkubwire njyewe nyuma. Tega amatwi. Rekura. Umva nkubwire ko byakemutse wowe. Genda umuyobozi. Umuyobozi. Genda umuyobozi. Tega amatwi nyuma. Genda umuyobozi hano. Urumva? Ahubwo umva ukuntu bigenda. Umva ukuntu bigenda. Ubuse mwana. Mabuja, mabuja aranyirukana. Tuzi urabibona wowe. Aranyirukana. Tuzi urabibona. Umva ukuntu bimeze. Wowe tuzi umva ukuntu bimeze. Uri kumva? Reba njye ntuye ahangaha. Ahangaha. Kandi njye ndi umutekano hano. Ahubwo reka duhamagare mudugudu. Uri kumva? Yego. Noneho abijyemo n'ubundi uriya muntu arafatwa, ntabwo yarenze muri karitsiye. Imbaga yanjye se. Tuzi urabibona, tuzi urabibona. Uri kumva? Watuje? Yego. Ahubwo se noneho rero nitumara guhamagara mudugudu. Uri kumva? Urumva? Byose arahita abikemura kuko niwe zingiro rya byose. Ngira ikibazo vuba jewe. Umva se, seka mba telefone nyisize hera. Genda. Nyisize mu rugo mpereze. Akira, ariko njye baga ya mabuja igaragara. Oya, tuza, wigira ikibazo birakemuka. Umva. Nimero ya mudugudu se ushobora kuba ariho wa nyuma yibye, ariko nabyo ntabwo ari bugire. Wowe tuza rero, kahamagare mudugudu rero ko bidakemuka. Nabigire vuba pe. Ariko rero guhamagara mudugudu nanone ntabwo ari ukumuhamagara n'umunwa gusa, ntabwo byakunda nta mafaranga waba ufite aho ngaho. Amafaranga mfite 5000 nari ngiye guhahisha. Ibi birabaye, ntabwo mudugudu agoye ko yisomera ka gacupa ka makeya kugira ngo aragoye. Oya, wowe wigira ikibazo gusa. Urangaruza se? Oya. Aya ngaya Ngira mu arakora. kibazo mbabarira. Reka nimba utabaye nkayagusubiza. Iwacu ni kure, ntabwo najya mu ntara, mbabarira. Sawa rero. Batanyirukana. Tuza rero. Ni ukuri mbabarira. Ahubwo bumva buretse gatuza, ahubwo tuza, imbere ya mudugudu ntabwo ndi kuyiruka, ariko iri muri telefone mu rugo, reka nyirebemo ibyo dukemura ikibazo, sibyo? Reka. Uka. Reba ukagira vuba, gira vuba. Ayé mi tèmi bá mi. Amahirwe iriya baga ya mabuja ikagaruka. Umva babifashe. Uriya muyobozi kuva bigiye kubijyamo. Abayobozi barabikurikirana uko byamera kose, ariko ewa ndabizi bimeze neza kabisa. Siko yatinze ya. Narambiwe, ariko si uyu muyobozi we ko atinze kandi. Yatinze kandi mabuja yantumye ngo nimbanguke. Nta telefone, nta mafaranga. Se reka murebe hano ubundi. Urabona ahantu agiye. Se yaciye aha, yaciye aha. Eh? Se nari iyo nzira. Yemwe nta kwa mudugudu w'intanga. Yagiye muri tuwarete ubu ngubu. Ariko da ntakeka mutegereze, ubwo ari umuyobozi ntabwo yambeshya, araje. Muzi ko ko umutipe ndamwemeje aka kabaga nubwo ari Wahageze se? Nahageze. Akira. Komera cyane warunu. Niko. Yes. Sha, bya bintu mbanza bizarya mwana, ni ukuri. Ariko reka mubwire man, muri Kigali ntabwo naje nje gukina, sibyo? Ese ibintu wabitekereje gute mwa? Jye man, ubwonko bwanjye burara bukora bumeze nka 4G bwihuta. Nawe ukomeza nk'uko byatangiye rero, Yes. umujyi tuzawubamo kabisa. Uyu mujyi kuwamo ni dange, ahubwo noneho hari akandi ka serivisi nabonye. Tuvuge gake. Twumva. Oya, rino rigara ndarizi, rigara ndirara. Ahantu wari uhazi, aho usanzwe uhazi. Ahantu ugenda nari mazi man, muri cyagiye nkigira muri Kigali tutari twamenyana. Ntabwo uzi ibintu nakoze rero noneho. Yes, mbwira se. Ahubwo gira gutya, namwemeje. Nagenda mwemeza fresh. Ese mu ibaga wasanze? Oya, mu ibaga nyine nta kintu, ariko mu ibaga numvise harimo akantu, harimo umupira wa Lacoste. Ntabwo nibaduhamo 2000 se? Oya, na 2000 ni 5000. Hano muri Kigali hari abantu baba baraguze Kigali umwambaro. birahenda. Njyewe none namufashe ibintu by'agaciro. Mbaza ngo ni iki? Reba. Phone se? Iba. None iyi phone Niyo rero yonyine. yonyine. Niyo yonyine. Naba narasaze ariko. Bwira se. N'amafara. None siko nasize karugutera nuko? Amafaranga nyirabuja yaramutumye guhaha. Ntabwo rwose nabuzanye. Ura tipe man. Mbaza ngo nangahe? Mbaza ngo nangahe? Nangahe se nyine? Yego, my friend, mva man, umujyi. Umva. None ahangaha. Umva se. Yes. Bitewe n'ubuzima turimo, ntabwo byo gutunga telefone, tugiye kuyigurisha nayo. Nase turayikure. Iyo sha, ariko hari ukuntu nari nekereye nibyo, umva se. Ayigurisha. Ibaga rero njye urabizi nawe, mu buzima bwanjye njye ntabwo naba nambaye gutya iji njye ngendana ibibaga ku rutugu. Iyi Nayo baga turayigurisha. Iyi baga nayo ni kujya ku isoko kabisa. Ubusa duhamanga ku Oya, komanda, uramehitaza. Ubu noneho akazi katangiye kurya, umunsi wa mbere urariye, so twanagiye sasa. Tujye gushaka. Twagiye gushaka abandi. Ngere nabi. Sawa. Umva, ibintu ni fresh. Ewana, byadanje kabisa.